mama fresheri neri yatubwiye nanjye ndayumva ko nagira ngo rero mbasuhuze kandi mbabwire ko nishimiye kuza hano ngo tuganire ibiganiro biganisha ku mateka yacu nyine amateka akomeye mu by'ukuri akubiyemo byinshi abantu bagomba kwibuka bagomba guheraho bubaka igihugu bundi bushya ngo kibe uko abanyarwanda bagishaka harimo ndetse n'ibyo abantu bamwe baba badashaka no kwibuka kandi birumvikana ariko ni ngombwa ko abantu bihangana bakagerageza kwibuka kubera ko bivamo amasomo menshi nagira ngo mbanze nshimire Unity Club abayigize n'abayiyobora kubera ko nibo baduhaye aho duhera kugira ngo iki kiganiro gishoboke hari igice cya mbere cyabaye cy'iki kiganiro gikomeza gushakisha uburyo twumva amateka yacu neza uko bikwiye icyo gice cya mbere ngira ngo giherutse kuba bitari kera iki gice cya kabiri nari nasabye ko bitancika nanjye nkaba mpari bityo tugakomeza icyo kiganiro amateka rero kuyumva kimwe biragoye amateka y'igihugu nk'icyacu nibyo twanyuzemo harimo byinshi abantu ndetse bahindura bikaba uko bitari biri cyangwa bikwiriye kuba bibamo impaka nyinshi birumvikana bifite ishingiro uko umuntu yumvise bimwe sikunda byumva bitewe n'uruhare abantu baba barabigizemo cyangwa babifitemo bitewe n'inyungu biba byarahereyeho wenda mbere iyo byaza kugaragara nyuma ko mu by'ukuri zo zitari inyungu zikwiriye gutuma abantu bakora ibintu bimwe mu mateka haba harimo byinshi haba harimo ipfunwe kumva abantu aho bisanze uruhare bagize cyangwa bagiranye isano narwo bakumva badashaka kubisubiramo nabyo bifite ishingiro ariko igifite ishingiro kurusha ni ukugerageza kubirenga abantu bagashakisha
uko twagenda twegeranya ibintu bikavamo ukuri twashingiraho dukora ibindi. Hari n'ukuri ubundi tutasubizwa inyuma cyangwa kutasubirwaho kubera ibimenyetso cyangwa se harimo n'ibyo bimenyetso abantu bamwe biyemerera bati ibi nibyo, ibyo navuzwe, ibyo mvugwa nibyo. Nyir'ubwite yakubwiye atyo, izindi mpaka zibiziki aho kugira ngo uvane isomo aho ngaho, noneho iryo somo ridufashe kugera ku bindi twifuza. Impaka nyinshi rero zikunze kuba ni ba bandi aho kugira ngo avuge ati ibyavuzwe, ibyamvuzweho nibyo kandi niteguye guhera kuri ibyo nkahinduka aba umuntu muzima kurusha. Benshi baranangira nanone ku mpamvu navuze nabyo byumvikana, ariko ntabwo igihugu gishobora kuba ingwate. Niyo igihugu cyemeye ibintu bimwe bikabanza kigatanga umwanya kugira ngo abantu bagerageze bumve neza kurusha uko bumvaga, genda uwo mwanya rwose uratangwa, ukwiriye no gutangwa, ariko bikwiye kugera aho bigarukira. Igihugu ntabwo cyaba ingwate ku bantu bo bashaka kugira ngo amateka abe uko bayashaka cyangwa uko bashaka kuyumva, kutari uko akwiriye kuba ari. Izo mpaka zose zikwiriye kubona umwanya zikaba, ubushakashatsi buba, ibintu byinshi biba biganisha gushakisha ukuri, bose bikwiriye umwanya uhagije. Kandi ngira ngo imyaka tumaze uwo mwanya waratanzwe cyangwa warabonetse, keretse kuba twawukoresha nabi gusa. Ariko nanone nk'abantu turi abantu bagiriye ibibazo, turabizi mu mico isanzwe, ku bindi. Umuntu ni umuntu, agira uko avuga ati muri we mu mutima we akavuga ati kareba uwo bavuga ufite ikibazo, ibintu bibi byahereyeho kubera ko ari uwe, ari umuvandimwe, ko ari inshuti, akumva adashaka niyo yaba azi afite ibimenyetso nawe ubwe nk'umuntu, kenshi ashaka kuba ashakisha uko yarengera wa muntu, cyaha ntikimufate, ntikibe cyo, ndetse agashaka no kubwira abandi ko atari cyo. Ndetse hari n'ubikora kubera ko icyo cyaha nicyemerwa niyo byaba biturutse ku buhamya,
ifite ukuntu kizazenguruka nawe kagira uko kimugeraho, so abikumira hakiri kare.